Ndashimira inshuti yanjye Justin uburyo adahema kudutekereza no kutwizirikana muri koperative Komera muri iki cyorezo twahuye nacyo cya coronavirus. Mwarakoze kutuzirikana mukamenya ko dushonje mukatugenera ibyo kudutunga. Ndashimira abaterankunga bacu uburyo badahema kudufasha no kutuzirikana bakadutekereza mu bibazo byose tugira. Imana ibahe umugisha kandi ni ukuri imirimo mukora ntizibagendere. Murakoze.